Njyewe nagusubiza amafaranga aho kugira ngo ibintu bigiye kuba birebire. Njye Bihinduke mpanguhe. Sinkunda umuntu wapi iyo. None se Nta ntawe wigeze ubikorera ku buntu nta mafaranga arimo? Nta mpanguhe njyewe ngira. Reka, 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 reka. Noneho njyewe ukuntu mpagaze, uku ndeba gutya ku isimbi, nshaka kubikora nta giciro byahagarara. Waba uhenze cyane. Nyine ntabwo njye narinda kunywa amafaranga kugira ngo nguhe. Naguhera. Yaba ari ubuntu. Ukungukira hese? Ntaho. Ntuzi ubwo iki kizaba ari igisi. No nama bo ubwo nyine nanjye naba Yarakubwiye ati ngo iyi 200 000 yikenyerereho. Oya, ntabwo ngurwa VP. ntabwo ngurwa 200,000 kuko Ubona icyo ni se ntiwayarya inki? Icyo ni igiciro uba unshyizeho, kandi rwose njyewe kubera nitwa umuntu nta giciro cyangura kibaho. Ubona miliyoni nta wayiguha ngo aguture hasi? Oya, ukimpa amafaranga nta kintu twavugana. Ukivuga ngo amafaranga, ngo aya ngaya, njye amafaranga ntabwo ankurura. Uzi ayo mafaranga yaba ankurura? Mba afite imodoka, mba afite ebana, mba ndi boss ready, wa undi muvuga kuri social media. Barayaguha urayanga? Ebana kabisa. Ubu hari umusore akuguriye imodoka urayanga? Cya kabisa. Inki, tinya Imana uri mu gisibo. Ninya Imana yo mu Ubu ijuru. hari umusore akuguriye imodoka arabwira ati akira. Ninya Imana yo mu ijuru. Tunga imodoka nk'abandi. Ninya Imana yo mu ijuru.